Hakabaho n'indirimbo z'injyana yisanzuye, indirimbo ubwazo zirimo izerekeye inka. Ndavuga indirimbo z'inka, nuko benshi bakunze kuvuga ngo ni amahamba, ngo ni amahamba. Ubu indirimbo z'inka ziri kwinshi, zirimo n'amahamba. Zikaba zerekeye ku nka gusa. Ni ubwoko bw'indirimbo z'inka. Ni ngombwa kubitandukanya rero. Amahamba ni ubwoko bw'indirimbo z'inka, kimwe n'uko hariho abavuga amazina y'inka ngo ni poésie pastorale. Ntabwo ari byo, kuko bya bindi batamba bavuga inka gusa cyangwa baririmba ubundi bwoko, nabyo birimo poésie cyangwa ubusizi, birimo ubusizi. Mu ndirimbo za zindi zisanzwe z'inka harimo ubusizi, harimo poésie. Ntabwo harimo poésie. Ntabwo rero amazina y'inka ari poésie, ni ishami rya poésie. Reka mbabwire amazina yazo cyane. Ngiye kwinjira mu nyambo, mboneye ninjire mu mahamba. Mbega isugi we! Isugi yabyaye rusugira, mbonye isagambye nyita inkusi. Za bihembe by'ibidudu, za bizuru by'ibivuba, zirabyara nanjye ngaheka. Bahamagaje abazi kwita amazina y'inka ngo baze duhurire mu rukari cyane munsi izuba gikendakenda. Ababyeyi berekeye amaziko, amariza y'inka atanguranwa gutaha. Haje umucankamba wa rukatsa, haza umucabagome wa rugomera, haza umutikura-ntambara wa rucuranya, haza imanzi yo mu bataganya bagira n'abagenge bafata intwaro. Mpumuro atanga inama ati: "Mugere n'umubega wo kwa Makara, mubwire abashize irungu, maze duhurire mu gikari, duhurire mu rukari, tujye kwita amazina y'inka." Maze hasa abasinga n'abagerangabo, kibika ikivange cyo mu Bagesera, haza Gisinde na Nyakibanda na Rucyaba na Nyarutsobe n'Abashakamba n'Abasharangabo n'Abahindiro n'abagenzi n'abandi ntabasha kurondora. Dutangira bugorobye cyane munsi kizuba gikendakenda. Ababyeyi berekeye amaziko, duhangana inkera, ijoro rirakura, igicugu gicagase, turajorwa, umuseke utambitse turasohoka. Maze umwanya wa mbere ndawugabana, nsohoka nitwa Ruhare rwa Shema, ngo ntibituguye hejuru byo kuturusha. Burya uvuga amazina y'inka udashakisha ko iryo ari impano wahawe na nyir'ibiremwa. Nanjye nkomeza kogeza Rudahinyuka, Ruhana Mirinda, ziha ubukombe Sendashonga, ziha Rusugira, araziheta Nturo wa nyiri imigabo, Murindi uraryana muri Nyaruguru, zijya gusezera Semugeshi, azimuka rukaranganya ingabo neza. Amahembe zirakinga mu bwa Karinda, nawe akomeza kuzimura bugorobye. Abanyabuganza bazanwa kuzira, abanyamutara bazanwa kuzitaka mu kari, bazibonye bazita ibikaka, bati: "Ntitwataha nk'abanyamahanga tutazisigiye amahamba." Nibwo twise rurarirwa nawe za rudakomerwa. Yakomeje iyo bavuga imyato, ni umugeni wa Ndahiro, ntiburiza imano y'izigicebe, ntiyakora inyana igicuri nk'abayicumuriye. Dore abakobwa zabagize umurimbo, abahungu zibagira imitako, abatambuzi bagira imitari, zikarara ku iriba, nanjye nkarara ku myugariro. Ndarikunda ko zikamwa n'abana, igicuku cyarimbana zikazagomba abagabo. Ab'igisaka bazisanganiza ibisabo, zihabwa impundu na mpeza mihogo, baziha igicaniro, zirataha. Mugabo ihaza muganira kina zanze uwo mugajyo, zibwira uwo mugabo ngo nimukabukire izo nyange zisanga inyambi Nyanza, aho inyana zishyamba mu ngoro ya nyiri ingoma, amahembe akazarinda ameneka iraro. Ibyo birarashyamba bitaraza amata umushumba, aho abana basoma inshyushyu itagira inshyuro, bagasoma amata akuzura amatama. Ngo ibyo nimubyihorera, ayo mateka tuzayabaza Mucocora, asobanurwa na Nyarubisawu. Nisanze ndimo basanga kwa bakazindu na Nyamuberwa, aho amashasha akirana ntarwane, imfizi zikivugira kubusha kwa nyirankuru, inzara mu bantu, abisaba byirirwa binihira, bigacurwa n'abarambije, abarambiwe bagataha. Ndazizi mu mpinga ya Bugoyi, mu mataba ya Buhoma, mu marembo ya Mutura, niho zasanze umugoma wambaye umugoma, irimutera mu musozi, soni ziramukora, amaraso akwira igisiza, izuba ry'agasusuruko rivuye ntirya mu maribeho imbere, abagabo ikomeza kumutwara ku isonga, rimucinya rimucikira mira, ritera ntiryatiganda, rikabuye ntiryatingusha, imituku n'imitumbi bitinda mu iteme, inkoro n'inkongoro zihaga amafunguro, ibikona bihaca ikiraro kugira ngo bikomeze birore iyo nkaba. Iyo nkakika w'imenege yaje gutaha kuri Ndoranye, hahandi rugera amanywa yubatse urugerero, mu mirambi itarambirana, mu mataba adahezwa amaso, mu rwogerezo rw'ibyansi, mu rukiniro rw'ishuke kwa se wa Diyonizi, aho zitaha zikavumera akazimpundu uburumbuke, akaziga igicaniro kari iwabo, kamenda agatega umubiri ati: "Zimbyire ntizikanga ikinyago, naho nawe umunyage sinashakira indamu mu ndagu nka bya bisambo byo bisahiranda, aho indangamirwa yarandemeye ishyo mu ishyamba, ishyaka ryayo rikambyarira ishumba, ishusho yazo ntitse kuzasibangana mu isambu ya bene bigira Imana." Ndabarahiye, umushi yiringiye yibeshya, yiringira kuzazungura inkungu, ntiyari azi ko azakwitwa n'inkoya nkusi impinga ibyaye rwambabuka, inka zisubira bene zo. Mwamfasha tukaririmba uruhebuza, tukabyina urushakamba, tugasekura umenesha. Izuba rikibirindira mu bicu tukiririba rucune, nkazibaririmbira nta bigonya twazihawe na Nyiribiremwa. Murakagira inka bavandimwe nshuti zanjye.